Oya ntabyo gutembera rwose gutembera kwanjye naho naho ubuzima bwanjye ntabwo ari ubuzima wo kurya neza n'ujye unasenga wapi mperuka gusenga nkiri mu rwanjye aho kuva na hashize imyaka ingahe udasenga 12 nitwa Nyirankunza wa Theodeta. Hanyuma ibi bintu si ubimazemo igihe kingana iki? Imyaka icumi. Imyaka icumi yose? Ubuse nta mpungenge uba ufite ko wakwihonda mu maboko intoki? Ndazigira ariko kubera yuko mfite abana ntabwo ntese abana nababwira ko nagize impungenge koko zo kubakorera. Abenshi abantu bakora aka kazi abenshi ni abapagasi. Nabapagasi nk'ubi wacu nturuka imuhanga nageze inaha n'abana batanu ubwo rero urumva niba nta butaka nazanye se ikindi nakoresha ni iki nta kindi kuriha inzu n'aya mabuye kugaburira abana n'aya mabuye ubwo ni ukuvuga ngo nibwo buzima bwanjye hanyuma si umugabo umugabo wanjye yarantaye ubu nawe ari muri za Gitarama niyaba n'umugore we n'abana ari kubyara nanone yashatse undi mugore none se ugera nk'aho asangahe njye ncumbitse haragura ncumbitse mu mudugudu wa Ruhengeri nkaza muri uyu wa Nyarunazi rero kuza kuhahondera amabuye hano hitwa Nyarunazi ubu akazi kawe ka buri munsi ni uguhonda amabuye naka ni uguhonda amabuye nambara mvuye aha nkarya mvuye aha n'umwana nuko harya ngo kamazemo igihe kingana iki imyaka icumi none si ubuzima bw'umuntu uhonda aya mabuye buba bumeze gute mubayeho mute ubu ushobora guhonda angana ate ni ibidobo ari bitanu sinabirenze bino bishyira mu turere ubu ngubu ni nk'ikidobo ari kimwe iki ngiki ubu ni nk'iki cyonyine ikikuzura nka mene nk'izi ngizi ureba ubu nzihonze iminsi ine ziriya zihonze iminsi ine urasa ziriya bazaguha nkangahe ahubwo se ko mba naranayamaze nuko n'abo dukorera nabo batureba umubabaro bakayaduha tukayajyana tugakora twishyura ubu se nk'uko umunsi wibariye ubu ushobora gukorera amafaranga angahe amenshi sinarenza 178 gutyo 700 niyo menshi mbonye ubu se ubona akanya ko gukaraba ukitaho gihe kise n'iryo joro ni rya joro nyine nuko ni ukugera mu rugo nijoro ninjoro kandi abantu benshi bahonda n'amabuye bambwiye ko niyo barangije akazi bahita bigira kunywa agashuka ubwo baba bayabonye sinzi bayabona bakakama abatakagira rero se waba ufite umuryango ungana gutya ari wowe uyoboye ukanywa inzoga koko aho mbwira rero winjiye muri aka kazi ryari bimeze gute umunsi wa mbere tuganirireho umunsi wa mbere rwose naciye ikidobori kimwe ikidobori kimwe nicyo nacyuye ngarutse mponda bitatu ubwo ngenda amenyera gutyo nuko ubwo nza kuza kubona n'umukire w'i Kigali araza gukoresha inaha ngaha ankoresha imyaka itatu niho nanaruhukiye ahari ndongera ubwo aho bafungiye ibirombe by'inyuma bamufungiye ubwo ndagaruka ndongera mpondera aha ngaha ngo n'ubwo buzima bwanjye rwose mbayeho muri make no kubaho uhonda amabuye niyo nayo singiraho mpinga n'inzu ntarahamo ndayikodesha sinayibamo ntayikodesheje ubwo umukire aremera ko yampa 5 nkakodesha inzu nkaza nkicara nkamukorera bugacya akampa 2 nkagaburira abana nuko n'ubwo buzima bwanjye mbese ubuse uracyagira inzara nzima umunsi wose hose izi ngizi imana yandebye umubabare ikageza nawe izi urazihonda zikavamo neza zikavamo burundu akazi izindi
bakubita bigaturika aha ngaha nuko nyine nta kundi byagenda mese nakora iki kindi none se nk'ubu ku bwawe yo mbaboneye duke babona ko ariko natubonye ubusigira nk'umunsi wo kwishimisha ugatembera ukaryoha ukamera neza oya ntabyo gutembera rwose gutembera kwanjye naho si natembera umaze imyaka icumi yose buri munsi ujya uza rwose ari uko bimbayeho ubu se ibintu byagenze neza mu rugo muba mwariye nka kanyama biba bimeze bite ahubwo se iby'inyama mba nk'ibivuga ubwo wapi rwose ubuzima bwanjye ntabwo ari ubuzima bwo kurya neza ese dutangirire nk'ubuzima bwawe tubwire ati butangira mu iyo amasaha nkakora gutya kugeza tunyuriremo mu nshama cyo kumva ubundi saa kumi n'imwe mba nabyutse nkaza mu kazi nkakora saa cyenda n'igice ngataha ubwo ni kongera mu rugo nkamenya abana nkareba abana nkareba tukajya mu gasoko ngahaha ubwo tukajya tukabona koga nta wundi munsi njya mbona no ku cyumweru nta nakibagiwe rwose ubona ujya unasenga wapi mperuka gusenga nkiri mu rwanjye aho kuva na barashize imyaka ingahe udasenga cumi n'ibiri imyaka cumi n'ibiri nsengera mu rugo nsengera mu rugo ibyo byonyine ubwo nabona umwanya wo gufata igihe cyo gushaka undi mugabo koko n'uwo nashatse ibyangwa ntiyapfuye arahari yagukoreye ibiki mwese ubu abo twabyaranye yafashije kubarira ahubwo mbwira mwatandukanye gute byari byagenze gute nyine yashatse uwo mbese umugabo wanjye yari rukora defense yarindaga gereza ku murenge wa Nyabinone birangiye ubwo urumva yabaye indaya ndetse ubwo namenya ari ibiki ubwo yabaye indaya uwo barayanyije rero niwe bajyanye akageza mu rugo gusahura iki twari dufite n'inzu yari igiye no kutugwaho kandi ahembwa amafaranga ubwo yagiye gutyo nanjye mbonye ndahaguma imyaka ibiri mbonye inzu igiye kungwaho abaturage n'imiryango ye bateze turajya kwegura inzu y'umuntu w'umusore utari ikirema ntabe ikimuga ubwo ndagenda nabanje kugera mu karere ka Kamonyi mpageze ndahacumbika ubwo mbese naki kugira ngo mbeho neza kugira ngo mbe nanagira nini ahangaha n'abo bana mpabageze ni umugabo Berenani Makuza minisitiri w'intebe yampaye akazi ku ruganda rwe ndakora ubwo nari nahageze nari maze ibyumweru bibiri mbyaye mva aho ngaho i Muhanga noneho ubwo ndahakora birangiye nahamaze amezi umunani ubwo niho namenye ko n'abakuru banjye bari inaha muri Bugesera mbese nari naje imeze nk'impunzi bakuru bawe se ntabwo wari uzi aho baba narumva ngo bari mu Bugesera ariko nari ntarahagera wari utabazi ariko nari mbazi ko mbafite ariko nababonaga baje mu rugo badusuye ubwo mbona kugera n'inaha ngaha ubwo rero ni ukuvuga ngo naje gutyo niko nageze inaha ngaha umugabo wanjye ubwo nawe yagiye gutyo n'uwo mugore bari kumwe iyo ngiye ngo mu karere ka Kamonyi za Rutegwa hatari hegeranye naho nari ndi ubwo nanjye naje gutyo n'inzu bwirahire mamu ubwo ni ibyo ubwo nanjye ngo ni naho gutyo mwarahuye mbona nk'ubona agiye kubaka yagiye gutanga akazi mu bakozi barahakoraga n'ubundi barakoraga n'ubundi busanzwe buriya mpageze bukebwa numva ngo ari buze kwangaza abandi bakozi nanjye ubwo ndagenda njyayo murayibonanira imbona nk'ubona naramubonye rwose ubu uramuzi neza ndamuzi n'intwara arakabaho yarankoreye rwose urumva rero naragowe njyewe naragowe rwose ngorwe n'umugabo ni umugabo mubi nagize niyo mpamvu nta n'undi nanashaka rwose ubwo umugabo mfite n'abo bana banjye uwapfuye yarapfuye abakuze bo mfite ndabafite ni abahungu babiri n'abakobwa babiri ubwo nta kundi nta wundi muntu wundi wakangaye nshaka ubwo ni rwo rugendo rwawe rwo kugera nibyo mpaka mpfuye nta kundi uzahonda amabuye mpaka upfuye none kubera kwirerera abana ntabwo nashaka undi mugabo kuko n'uwo nashatse nta kiramariye njyewe impungenge nageze ni uko intoki zara zavuye mu musore zarakomeye ziba zarabaye nka wowe nta kundi nyine nta kundi byagenda
none se yamabuye muhonda ubundi afahe wenda bone ufite amabuye iri guhonda yiti yakura mwaho hasi ni wowe ujya kuyakura se oya tuba dufite abagabo bayakura bari abasore bayakura babatanikanye wowe ugakora icyo bita kuyahonda nkajya kuyazamura nkayahonda iyo umaze kuyahonda se hari undi yapakira mu modoka bava i Kigali imodoka ziva i Kigali zikaza kudupakirira nyine nuko uyapakira mu modoka se aba yazanye n'iyo modoka yazana n'imodoka hari abadengari baba baziranye n'abasoferi bafite imodoka noneho abadengari noneho ubwo ngubwo nk'ushaka kubaka akaba yaza akamubwira ati uzanshakire ahantu hari konkase nziza uwo niwuza rero akagera kuri data buja akamubwira ati nshaka konkase ubwo bakumvikana ibiciro akazahamagara wa musoferi i Kigali akazana aho hagapakira nuko bimeze hano se muri konkase iyo muvuyemo nk'akazi karangiye mujya kurya hahandi ruguru naciye aho waciye se yaba bataguhembye ukarya yiki turahita tugakomeza mu rugo mwamwiriwe inzara nuko twigwa mpaka nukurira rimwe n'abana ikigoroba nese baba baguhaye 500 aho utangiye kuyagura ibijumba ngo ujye gusangira n'abana ukagura mu icupa rya 350 ubwo wasigarana iki icupa rigura 3.5 ngayo nguko ubwo rero iyo byagenze gucyo ya 500 uranyaruka ukajya mu gasoko ukareba utuntu wakwiyaranjamo ukajya gusangira n'abana ntabwo bavuga ngo urasoma buryo icupa risomwa n'abagabo abantu nkatwe reka reka ubu riheruka ryari namenya icyo koze wenda icyo ntarahira ni uko nka mugenzi wanjye yaturwa akantumira niho nyisoma naho kuba ngenda njya mu kabari nyigure nayo igura se umwana wanjye akabigenza ate nta kundi nabigenza numva bitoroshye ubuzima bwacu ni danje nyine nta kundi tubasa nta ndwara mujye mukuramo kubera ivumbi rituruka mu mabuye muhondo mujye mujya kwa muganga kwivuza kwisuzumisha murebe uko imyanya y'ubuhumekero yanyu imeze mana yanjye ubu ngubu rwose nese umuntu akagenda akajya kwisuzumisha kereka iyo twarwaye iyo twarwaye turagenda kandi iyo ntiwabona uri kuvuga uti nabonye iby'umwana wanjye arya uyu munsi ariko ejo azaburara nururangiza ngo ngiye umubyizi wice ngo ugiye kwisuzumisha ahubwo ko ari n'imana iturinde n'imana itwirindiye rwose naho twebwe twaritanze mama rero reka ngushimire yego ngushimire ku kiganiro cyiza tugiranye buriya ubutaha hari igihe twazongera tukagusura tukareba aho bigeze ntaribi nari konkase ariko muhonda zubaka amazu n'amazu ubuse wowe wari wubaka iyawe nyubake nabuze nayo ndyase nabonayo nubakisha inzu ibintu byubaka ari wowe ubikora ibi byubaka ndabikora ariko mbikorera abafite ubushobozi njye nta bushobozi nabona nasaha rero ndagushimiye urakoze cyane ni namwe murakoze ubwo ibyo uri gukora nibyo bita kuyungurura nitwa Mukampundu Koretirida akazi kantunze nkora ni uguhonda amabuye bita konkase hanyuma se amabuye ko mbona kuyahonda bitoroshye ubwo inzara ziba zikirimo zavuyemo zabaye imikara zavuyemo inzara zabaye imikara rwose warazihonze so narazihonze ngenda nzihonda hanyuma se wagezemo aha ryari watangiye aka kazi ryari imyaka 11 irarangiye ubu umaze imyaka 11 mponda konkase bakubwira ko rero harimo amafaranga niyo mpamvu utabivamo yego nose najyamo iyo ngiyemo ndarandiye iyo nahunze ndarandiye naba ntahunze na wa wundi nkorera akandwanaho simburare imvura yaba yaguye wa bose wacu akawutugwanaho ntituburare ariko wenda nagiye guhingira umuturage yavuga ati mvira gusa aha nigeze singuhemba ejo uzagaruka usubiremo ibyo rero mbona ko aha ngaha nabona nabona imibereho y'abana ubusa ushobora guhonda nka konkase ingana ite ku munsi ku munsi ntabwo bidobore bitandatu birenze cyangwa bitanu iyo naturutse natangiye mu gitondo saa moya kugeza nimugoroba bitandatu ndabihonda ubwo bitandatu iyo ubihonze mba ntabwo akoze rwose
n'amafaranga 600 niyo ukoreye ku munsi basabasha kugutunga kubera umubosi ufite umubosi mwiza hakure umubabona akaguha amafaranga ari gukuramo ipura y'abana ukagenda ngo waba arimo mukumfasha nk'ugiye umubosi ubona ukomeza uko n'ibyo wenda honda akaguhereza nk'ibyo 300 wakiwe wahonze ibidobori 5 urumva ko harimo n'imfashanyo wazamwishyura ukayamaramo utayamaramo ntaho yahondega yajya kundega he hanyuma se ubugira umugabo n'abana nta mugabo mfite mfite abana bangahe mfite abana 3 abana 3 ubu se kubarira ntibigoranye ko numva ukorera amafaranga make kubera ko Imana iba ko yabampaye ntabwo nora kugira ngo nasiba kugira ngo mbonye ko ndashaka ibyiza ariko ibyinshi ni ukugenda nkarembeka abana bakabyama none se nk'igikamyo cyuzuye amakonka se wagihonda mu gihe kingana iki ni nko mu myaka ibiri mu myaka ibiri mfatanyije n'abandi ntabwo cyakuzura vuba ntabwo cyazuza ubu se ibikoresho ukoresha ni akanyundo gusa ni akanyundo kariyose aka ngaka nagakubitira hasi ngenda nkubita kudutoya kugira ngo nduce imitwe umubosi uzaza kuziha hatazaza ngo zikabura isoko agenda nzigabanye nka burara yari mbi zifite utu nk'utu dutwe tugeze guhita dukubize ngo tugabanyuke uduce imitwe ntabwo zikunda kubona isoko nk'utu ngutu tuba twambunye ntuzi nkadushyira hano nkafata kano kanyundo utu dutwe twatwo nkatugusha tukatuza tukamera neza nk'utundi ugafa akanyundo gato niko kabikora kagenda gacoca utu dutoya n'ubundi iyo nini nayo igahonda ibi binini hanyuma se nk'ubuzima bwawe umunsi wawe utangira ryari jya ubona umwanya wo kuruhuka umwanya wo kuruhuka ni ukugenda nkagera mu rugo 12:00 11:00 nkajya ku isoko nkajya guhahira abana nsige nkaza nkaba mbonye umwanya wo gukaraba se ntujya ujya no gusenga we ntabwo njya gusenga ubu maze igihe kingana icyo utagera mu rusengero rero najyaga njya gusenga ariko kuva korona igezemo ntabwo mperuka mu rusengero ubu se ubyuka ryari ugera ahasanga mbyuka 10:00 nkagera ahangaha amakuru nyumva nza nyumvira mu nzira ndi kuza ahangaha nubwo numva amakuru nza nyumva nkagera hano nkatangira akazi ko gutunda 3 nkaba ndangije gutunda agaparara 4 nkatangira nkunama ngahonda ujya unatunda ndakijya gikuru hariya hasi nkakizana nkajya nsuka ahangaha ubuki nagitunze mu gitondo ubwo byivaniramo hariya mu musozi hariya hose ngenda nzana utwo nshoboye mpaka ngwirira utwo ndi buhonde Gracias.